Ihame ry'umunsi: nk'uko mubizi, turi mu mwaka wo gukira ku buzima bwawe, ku gihugu cyawe, aho uri hose. Ihame ry'umunsi, Yesaya 43:18, baravuga ngo: "Ibya kera ntimubyibuke," ngo "kandi ibyashize mwe kubyitaho," ngo "dore ndarema ikintu gishya," ngo "mbese ko kigiye kwaduka, ntabwo muzakimenya?" Igishya ntabwo kirahuva, igishya kirahujya. Amaso yawe wiyatinza muri rétroviseur, yatinze muri pare-brise. Rétroviseur iharebe, ariko witindayo. Iyo utinze muri rétroviseur ugonga iz'imbere. Yesaya yaravuze rero ngo: "Ibya kera wibyibuka," ngo "kandi ibyashize we kubyitaho," ngo "dore ndarema ikintu gishya." Umva ngo amakuru, amateka yawe naguhamagara ntuzayitabe, komeza imbere, ibyiza biri imbere. Gidiyoni, marayika yaramuhamagaye, arangije aramubwira ngo: "Ko turi aboroheje mu muryango wa Manase, Abisiraheli nabakirisha iki?" Kugira ngo rero ubashe kugera ku butsinzi ni ugusenya aho uva, ukubaka aho ujya. Witinda wubaka aho uri, ahubwo tinda wubaka aho ujya. Senya ya mateka mabi y'ibyakubayeho, senya amateka mabi y'ubuzima waciyemo, wubake amateka meza. Imana iguha umugisha. Shoje nkubwira ngo ibuka uriwe biri mu bigize amahame.